ngira ngo mu gutangira buriya tukigera mu kibuga mwabonye ko twatambaje baro ubundi donc uko nari nabasabye ko tukinira mo hagati tugatambaza baro mo hagati ariko maze kubona ko baturusha imbaraga nahise mbisenya cyagiye nabahamagaraga nahise mpindura strategy nari nateguye ama tactique yose nagombaga gukoresha kuri match bahise twahise tuyahindura buriya ku kibuga rero zabayo nubwo yakinnye kuriyo nge yakinnye ibyo namubwiye yari afite mission yo kuderanja defense abandi bagakina yabikoze nkuko nabimaze kubivuga ikipe y'abagande narayize ku buryo buhagije narayize ndayanariza menye uburyo ikina ibitego byose badutsinze zari ereri abakinnyi bacu babaga bakoze kubera ko nge nariyeranje buri mukinnyi mubwira uko agomba gukina ku umukinnyi ku wundi rero iyo badutsindaga igitego icyo nababwiraga nababwiraga ngo nimucike intege niba mwabibonye hari ukuntu nahitaga mpinduranya abakinnyi nkahita mpindura n'umukino muri iyo twamaraga gutsinda igitego nahitaga mpindura umukino tugasa n'abadefanda ariko tunataka bamara kudutsinda igitego natakaga noneho n'ingufu so ni ibyo iyo niyo strategy nakoresheje ikindi niba mwabibonye twari dufite teamwork iri hejuru abanyarwanda namaze kumotiva abana babwira ko agasuzuguro ko kumva yuko abagande badutsinda buri gihe atari nge batsinze njyewe batanze ngira ngo ejo natanze interview kuri BNB abantu baravuga ngo naravuze ngo ntago nshaka ko batwiyunguza icyo nicyo narwaniraga n'abana barwanira ishyaka ryo kugira ngo berekane ko dushoboye Okay, there's a question from a gentleman there. Yes, please. Kubera yuko ntago yari amezure yo kuba yabasha kubura kuri wa mukinnyi wacaga hariya nyibibona rero mwabonye ko hari nk'igitego barase ku munota wa mbere bari bamucitse byagaragaraga ko umuntu uri mu guhura nawe afite imbaraga nyinshi cyane mukanaga niya namubanjemo rero kuko technicoma ni mwiza kurusha uriya nashyizemo ariko uwo nashyizemo bwa kabiri afite imbaraga aranihuta kurusha mukantaganira namaze kubona yuko icyo bari mu gukora bari kuransa imipira njyewe mburoka inzira yabo bagomba gucamo shyiramo umuntu ufite imbaraga zenda kungana nabo kandi wihuta nkawe nta kibazo na kimwe mfite cy'umuzamu buriya nuri igitego bamutsinze ni igitego cy'uko yari akinjiramo ataramara kwitegura kubera ibyo mugenzi we yari yakoze byiza agendera kuri pressure yabyo niko bamutsinze igitego ariko nubundi uriya zamu wa kabiri ni mwiza ni kimwe n'uwa mbere buri uriya wa mbere aracyari n'umwana cyane nari mfite ubwo akatari bubibashe kuko uriya mwana niwe mutoya mu ikipe yose afite imyaka 19 so uriya wa kabiri rero ubundi mu by'ukuri ni mwiza cyane hasi uriya wavuyemo akaba mwiza cyane hejuru so rero kubera ko abaganda twari tuzi ko ari barebare twashyizemo uriya kubera ko twari tuzi ko bari gukina imipira iri hejuru kandi uriya atari mwiza hejuru uriya rero wagiyemo ni igihunga nawe ni umuzamu mwiza kandi twizeye ko n'uriya wagize ikibazo dufite abaganga beza ibyo byose baraza kudufasha bamukurikirane ariko abaye atanakize uriya muzamu nubwo bayagiyemo bakamutsinda nawe ni mwiza niba mubonye na save akoze bwa nyuma mubonye ko ari save nziza mbere y'uko dukiniye match federation na ministeri bagerageje gutanga motivation twaranishimye yaradufashije ariko buriya ikintu nge mbwira abakinnyi cyane ntago ari motivation yo kumufuka ni motivation morali buriya ikipe umutoza gutsinda ni ukumenya gutegura vestiaire vestiaire ni ikintu gikomeye cyane kuri motivation rero ndiyizeye mu gutegura abakinnyi banjye kandi nanone nabonye nk'abantu bo muri excom abayobozi bacu nabonye ko bishimiye nubwo twanganyije nabonye ibyishimo byabo ku maso
ibyo byo byose nabo barabibona icyo gukora barakizi ngenza akora ibyanjye nk'umutoza nabo bazakora ibyabo nk'abayobozi.